uyu mukinnyi wa filime twa tumaze kuvuga kuri Francis Zahabu, uyu ngumukobwa cyangwa se uyu mama nawe yakinnye muri filime zitandukanye zirimo Papa Sava, zirimo Icyarimwe Gishya, ari filime nshya ya Clapton Chibonge irimo guca kuri YouTube ye ya Clapton Chibonge, izwi muri filime nshya amaze iminsi mike ashize hanze, Ukraine twamugarutse mu minsi yashize cyangwa se Madrid twamugarutse mu minsi yashize tuvuga ko yatse gatanya, hanyuma ubu ngubu nabwo biba byiza iyo umuntu akurikiranye nyine niba utangaje inkuru ukamenya uko yarangiye ibyo byarangiye bite. Ni inkuru nanone yasohotse kuri uyu munsi nibwo byagiye hanze bigaruka kuri uyu Dusenge Ukraine ivuga ko nyine gatanya yamaze kuyihabwa dosiye, ndumva pundi tuyifite hafi dore ko ingi twagarutse mu mpera z'ukwezi kwa karindwi nibwo twabigarutseho cyane tuvuga kuri gatanya, buri menshi nabwo bazi ko yakoze ubukwe afite n'umugabo ndetse anabyaranye umwana, ariko hari imyanzuro y'urukiko cyangwa se isomwa ry'uyu mwanzuro wo kuri iyi gahunda iyi gatanya yari yatse muri mu kwezi kwashize. So pundi tugira ngo wayigarukaho neza abantu bakamenya uko bimeze cyane ko ari nawe wayishyize hanze cyangwa se wawe breakings. Ni inyandiko mvugo y'isomwa ry'urubanza rufite nimero tutari buzogaruka, ariko ni inyandiko n'urubanza twararubrekinzemo hano nanarukozeho mu kiganiro kuri cano yanjye. Yego, inkuru nini cyane, bamwe bari bazi ko Madederi akiri umukobwa, abandi bo ati nese yabanaga n'umugabo, urumva nyine abantu muri showbiz uko weretse ubuzima umuntu kuri kamera nuko amufata, niba weretse kuri umusingo bagufata nk'umusingo, iyo wibrandize nk'umubyeyi nuko nguko, ariko abenshi baguye mu kantu bazi ko atarasanzwe nyine yubatse kubera ko iragatanye yaje isa nk'aho ari inkuru itari nziza mu matwi y'abantu muri sinema by'umwihariko. Rero uyu mwanzuro wasomwe ku itariki 30 z'ukwezi kwa 2024 saa cyenda urukiko rw'ibanze rwa Gasabo nirwo rwari rwaburanishije urubanza nyarwo nyine rwagomba gufata umwanzuro kugira ngo batandukane burundu ni gatanya yumvikanyweho, bose baremeranyije bajya ku isonga akora kwa Platina Ingabire Olivia, ntabwo ari uvuga ngo umwe yarareze undi ajya kuburana ahubwo bayumvikanyeho. Rero umwanzuro uvuga ko urukiko rwemeje ko gutanda guturutse ku bwumvikane hagati ya Ngirwonsanga Innocent na Dusenge Kreni bikurikije amategeko, rwemeje ko Ngirwonsanga Innocent na Dusenge Kreni bashyingiranywe ku wa 16 z'ukwezi kwa 6/2017, amasezerano yo gushyingirwa yabereye mu murenge wa Kimironko asheshwe, bakaba batandukanye burundu ku bwumvikane bwabo, byumvikane neza nyine ko hari gatanye bo basabye bwumvikanyeho. Rwemeje ko ntacyo ruvuze ku mitungo kuko bavuze ko nta mitungo bafitanye, ubwiyo ngingo nayo iri kiriya nta mitungo afite nta kugabana kuzabaho nusosezerano nabwo basizanye ivangamutungo, rwemeje ko ntacyo ruvuze ku mitungo kuko bavuze ko nta mitungo bafitanye, ubwo iri hirya uzajya gucukumbura ko nta mitungo bafitanye uzajya gucukumbura uyigaragaze. Rwemeje ko umwana wabo witwa kuriya wavutse muri 2019 agomba kubana na nyina. Isengiro Nsanga Innocent agasigarana uburenganzira bwo kuvugisha, gusura no gusurwa n'umwana, azajya amusura banaganira cyangwa umwana namusure. Urukiko rwategetse ko umwana wabo azitabwaho n'ababyeyi bombi hakurikijwe ibyo biyemereye mu masezerano yabo y'ubutane bwumvikanyweho ari muri uru rubanza. Ubwo ariko se akazaba yita kubirana n'ishuri ry'umwana. Okay, gwe amashuri y'umwana. Yego. Urukiko nanone rwategetse ko imikirize y'uru rubanza imenyeshwa umwanditsi w'irangamimerere waho ishyingirwa ryabereye n'uwaho abashyingiranywe batuye, bikozwe n'abashyingiranywe ubwabo bitashoboka bigakorwa n'undi muntu wese ubifiteho inyungu, kugira ngo imikirize yandikwe mu bitabo by'irangamimerere byabugenewe. Bivuze ko bagomba kubimenyesha ahantu baba bagiye gusezerana mu murenge kugira ngo babandukuze ko batagiye bakiri kumwe, ngo nyine bigaragaze ko babaye single cyangwa se babaye divorce, ushoboye ashake cyangwa ashakwe, hari akandi kantu wongeyemo ngo cyangwa bigakorwa n'undi muntu ubifitemo inyungu. Uwo muntu ubifitemo inyungu niwe ntazi ninde su ntawuhari n'umugore ukeneye uwo mugabo, n'umugabo ukeneye kredi yajyaga wakenera gushaka umwe muri aba yajya kubandukuza kuko nawe ufite inyungu ibintu by'amategeko rero. Tugetse ko amagarama y'urubanza ahwanye n'amafaranga 10,000 Dusenge Kreni yatanze ahwanye n'ibyakozwe mu rubanza, ndumva dosiye ariyo ngiyo dukozinze twarayitangiye twarayikozinze, ubwo nyine nawe it's clear iyi nayo narayitukiwe, urukiko rwemeje ko ntabwo byayikubura nyine, ariko akenshi akenshi nko ari breaking ntabwo ntabwo byabyoroshye ntabwo ari uwa mbere
byabibayeho you breaking ikintu kenshi na kenshi abacacira neza bacacira neza inkuru itavuga ibyo umuntu yakoze wenda wujuje inzu wasoye indirimbo wasuye abantu wabafashe akenshi izindi nkuru ntabwo abantu baba ziteze ko zakabaye zijya hanze venga kenshi nibiza batungira iminsi n'imbere mubonye akoze ubukwe ya nabyo tuzari breaking byaba ari n'umugisha byo tumwifuriza kugira ngo akomeze yubake umukunzi ntitwamuvuze ahangaza ahubwo yaranyandikiye umukunzi weze ngubite bya aya aya ubwo nyine abantu bashaka kumenya uko byaragiye nawe twiyagurizire ko ngabaze kuvuga uko bibeze cyane ko hari igihe birangira abantu batubaje ati bya bintu mwavuze se byarangiriye he byari byo byari ibinyoma byagenze gute nanditse iyi baruwa ngamije gutanga umucyo ndetse no kwitandukanya n'ibyavuzwe n'umunyamakuru akaba ari n'umuhanzi Nyarwaya Innocent cyase Yago Pondat akoresheje social media mu byukuri nta kibazo kihariye mfitanye na Yago ibyo amvugaho byose abiterwa n'ibiganiro twakoze byari birimo abatanga buhamya bamushinja kubahohotera yitwaje izina afite ntiyigeze yishimira ibyo aba batanga buhamya bamuvuzeho mu rwego rwo gukuraho izina rye icyasha yahisemo kwataka buri wese wagize icyo avuga kuri aba batanga buhamya Yago yavuze ko ndi mu gatsigo kabashatse kumwica nitandukanyije nibi yavuze kuko ari ibihuha nta gatsiko kabicanyi mbarizwamo dore ko nta na rimwe ndahamwa n'icyaha n'inzego zibishinzwe Yago yanyise umutinganyi inshuro nyinshi kugeza uyu munsi sindasobanukirwa impamvu abinyita gusa icyo nzi nuko buri muntu afite uburenganzira bwo gukoresha umubiri we kandi kuri iyo ngingo mbifata nk'ibanga ry'umuntu kandi ntawukwiriye kubizira Yago bivugwa ko ari we washyize amashusho y'ubwambure bwanjye ari ya mashusho nta ruhare nagize ngo ashyirwe hanze nta mubyeyi wanjye n'umwe wagize uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 kandi nemera neza ntashidikanya ko nta mwana ukwiye kuzira ibyaha byakozwe n'ababyeyi be muri uru Rwanda rubumbatiye ubumwe bw'abanyarwanda mboneyeho umwanya wo gusaba abankurikira bose guharanira ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no kwamagana imvugo zishobora gutandukanya ndetse no guhembera urwango mu banyarwanda zishingiye ku mateka inkomoko cyangwa imyemerere ashyiramo entre parenthèses idini nta ruhare na rumwe nagize mwihunga rya Yago nk'uko yabyitangarije icyitonderwa icya mbere nta kiganiro nkora ngamije guharabika cyangwa kwangisha umuntu abandi ibiganiro byose nkora mbikora ngamije kurwanya abahohotera abandi bitwaje amazina bafite nta na rimwe tuzihanganira uhohotera abandi yitwaje izina afite icya kabiri ibiganiro byose nkora bifitanye isano n'imyidagaduro nta biganiro bya politike nkora icya gatatu nta planka nkora icya kane Banu twizanye muri showbiz mukore byiza tuzabivuga nimukore ibibi tuzabivuga nabyo mureke kubiba urwango ngo kuko twavuze ibibi mwakoze icya gatanu kuri Nyarwaya Innocent Yago kuba ntaritabaje inzego zishinzwe gukurikirana ibyaha suko nyobewe ko hari ibyaha wankoreye ahubwo nuko utararenga umurongo utukura gatandatu guhera ubu nitandukanyije n'ibyo uyu Nyarwaya Innocent Yago yavuze n'ibyo azavuga cyangwa azakora akoresheje izina ryanjye cyangwa ibindanga icya karindwi nta mbabazi uyu Yago nkwiriye kumusaba agasonga bugari ko karakomeje karabandanyije jihad 2020 ahita ashyiraho na signature arakiriyarinze nawe nk'abantu mwe agasonga bugari karakomeje ibi bintu birerekeza he hari iherezo ryabyo iherezo ryabyo iherezo leta igomba gufata nyine umurongo ikaganiza abantu baba muri bino bintu byose ibi bintu biri kwerekeza he mukabyaramo ntabwo ari iherezo leta zifite mu nshingano abantu zigomba kubicaza zikabaganiriza bikarangira ntibizanongere ariko kuko kurangira ni kimwe ahubwo ntibizongere
ikibazo kiriho ibi bintu kuki nta na statement habe no tweet habe niki icyari cyo cyose cya ministeri y'urubyiruko byuze turabona kugenda tubonye version ya Libu Sava arimo buhanzi ariko se ministeri y'urubyiruko ibona abana babo barimo bageze ku rwego Libu za kwitangira statement ministeri abantu hagwa bikurikira se buriya arabikurikira Venke Hogana nabo cyaka niba nka ministeri kuva cyagira bazongera gukora tweet ara tweeting nyuma hari tweet yakoze ibise ntagagomba kutanga umurongo cyangwa kugira icyavuga agomba kugaragaza yabonye atazi ibyanyu byo muri matikwe nza ya kandi adushinzwe aho yatari kwasobanukira reka naje umwana ajye abahejuru y'umubyeyi nubwo waba nawe umubyeyi ukiri umwana imbere y'umubyeyi wawe ibyimbeho munda nuzo byari bigeze abiri ariko byarangiye aratwitinga ariko iby'imyidagaduro nyine bagiye gushaka amasomo none se nta muntu yahakaza kujya yikoresha gusohora ikiganiro akifite umutwe ugira uti yagakubise bombe bigarasha turumirwa aho ibyo Libu bimaze gutangaza ese recording yokano kanye se kandi Libu yatangaza yo mu minota 14 ubwo Libu yari yamaze kugira icyo yari yamaze kumubwira igihe kumubwira ndenda turaza kucyumva ndaza kumva ngo tuzabwira ejo kubyo bibirimo na Titi Brown nawe yasohoye ikiganiro asaba yaga imbabazi kwande eh Titi uramumereye nabi yasohoye kuri channel ye Titi uramumereye nabi muri comments nyine byo urumva hari ibyo yavuga byumvikana man urumva ari ibyo avugayo n'umuntu agusanze muri gereza hanze arakurwanyeho hanyuma uragarutse ntumwitwerega tujye tumenya kwizi YouTube arizo zino siri ngombwa kwiture oya wivuga ngo si ngombwa nawe ntiyamwishyuza amubwiye ko ari ibyari ntabwo yigeze amubwira ngo wagombaga kugira oya nawe reka nawe wizanamo politiki cya muri koresha mu buryo bwa content byo bwa oya turi no kwa content ushyira mu buryo bwa content bw'umuntu gubu muntu nyine ngo kumwitura ngo ngo yamwitura nico ndi kukubwira cyane oya kuko nta tege kuyamushyizeho nta nubwo amubwiye ngo nusoho kugomba kubanza wanjye gusa yemerewe kumunenga ariko exact ni uburenganzira nubwo ineza itishije ntabwo ineza yiturwa indi ineza niturwa indi kuko ugira amahirwe yiturwa ineza n'uwo yayigiriye ntabwo yafashije ugira amahirwe nyine ntugira amahirwe itishije kuko ntiyabagurizaga mu bo yafashije nanjye ndimo ntiyabagurije ariko yarakugurije se oya ntiyangurije none hari umwenda muri mase ufasha arabu yagwaye wewe yakuri menshi afashe amafaranga 100,000 ejo nabikoze ikiganda bivuga je yabwo ndego njewe ariko ni yakugurije tubye ntabwo nabyangurije tumenye na twamenyanye ngiye kumukorera YouTube channel ndayimusete njye nibwo ibintu bya US tax byari bikiza ndi mu bantu nka babiri bari babize muri iki gihugu cyase cyo no kuba ngo ni ngiye bwa mbere na mbere bikiza ko bazaga ho itangazo rivuga ngo uku kwezi nta uzahembwa cyazahembwa gashwe 30% ni ngiye umuntu wa mbere arubize muri Kigali njayo rero ibyo biboro nabyuzurizaga iry'itanu njyayo njya kumwuzuriza ndabyuzuza ndabirangiza ariko icyo gihe nta n'igiceri cy'icumi namwishyuje kubera ko hari muri kuwa gatandatu kuko hari ku cyumweru ambwira ko nyine ari ibyo twaganiriye ntabwo yigeze anyishyura nyine uwo munsi noneho hari muri 2020 ndakeka niba atari 2021 biza bwa mbere muri 2021 irangira naje guhura na Kirize nk'abandi bose muri Kigali bibaho cyane ku musoro w'i Kigali ariko ntago ntago ari Kirize yo kuvuga yenda ngunguriza icumi kuko ni Kirize nagize icyo gihe iri pasono ntavuga icyo gihe biba ngombwa ko ngurisha na cano nari mfite icyo gihe nza gukena byatari nyine ndago nge nabihishe ndakena icyo gihe natufasha sabe ama kamera body nakufasha Irene nawe nkubita 100,000 na yago nawe nkubita 100,000 ariko ibyo yabimpaye nanjye hari icyo namufashije ngiye kurumva ko kwa cyagiye kugira umufashije ariko genda tutite ngo naramufashije ngewe ngenzirikana umuntu wamfashije ahubwo ukuntu yamwe ngo nsamusaba imbazi ngo yaramfashije nicyo kintu nashatse kintu urumva nabi kintu cyabayeho ni nkuko yafashe pundi ngari mbona mu rwanya urumva icyo kintu cyabayeho nuko nayo yagufashe muri abo reka niba oya ngewe nge ariko hari icyo nakeretse n'abantu bambwiye ni yari ikiganiro kimwe cya tayikuni yaje gukorera kuri cano yanjye avugamo nayo ibintu bya ariko bibiriya ntabwo rero wabaye mutegetse nanone
none sivyo ibyo nyine naye cyo kugenda koze ikosa nakoze ikosa sinanacyumva before yuko kina cyo ikosa ryabaye ariko ntagire wa urugamije cyo rero nicyo nahise nsabira n'imbabazi amafaranga sinarinze kari kungurira cyasaza na ya azaya mwishye titi yaramusuye muri gereza mukoresha n'ibiganiro ariko kuri titi rero amukoresha ibiganiro muri gereza akamufasha namufasha kuza hanze ikadva turyo nkandimbata nibatse bakora ikigare muri gereza naho akamusigira bakita kajeto akamusigira kajeto aje hande se umuntu wa mbere yahaye ikiganiro biriya habaho inkuru ye ko nari nyizize ko ntari nakina kama ikiganiro ngenga oye naya pondi nawe uva umuntu warakenera nawe ikiganiro cyangwa kiguha wari kuba ubidonese oya ntago nakoraga muri system y'ibiganiro muri system y'ibiganiro ariko se kiri yagihe ubu ari uyikoramo none se ubuko ntaye ko ntagikeneye ko ntajya kuri karama ubu yenda nta content ikirimo cyase nabibona ijoro kumwe ako nago nabyishyuza crema se ni ngwangaze mu gihe nago najya kubyishyuza nyine nako nabikoraga nka kazi ni initiative yanjye nawe yageze gereza afite icyo yamukoreye ariko nawe yakoraga muri context y'ibiganiro iyo ufasha ntago uza ngo wishyize ko wafashije ahubwo ni kindi kirabo muri bibiri yabaravuga ngo gira neza imana izagumukisha crema kuko iyo uvuze ngo narafashije hari umugisha utabona abeme amana ariko sinzi niba twese twemera imana iyo mwijuru apa nayo njya gutangwa rw'amaboko wenda ajya avuga hano twamwakiriye iyo ufashije ukabyidoga niyo niyo mpamvu nanye mukotinze ni n'inshuti yanjye nanamusuhuze basakurikira dare niyo uje ugafasha venkere ukajya rukidoga ntabwo imana iguha wa mucyari kuzaguha kuko abayisilamu ni wowe kugira neza ujibona ko basura abarwayi bakajya muri za geza wabona batukora ibiganiro bo bahabwa bemera umugisha w'Imana uricecekera kuko hari uburyo uhabwa mu ndi mugisha kuko abantu twagiye dufasha muri itangazamakuru ntabwo waza gukora ikiganiro cy'isaha niba uhaye imirongo inga bivuze ngo zakwiture guhereza inka cyangwa agiye kunda bigenze iyo ufashije igendere Imana rujya guhaye mu mugisha wawe kuko no ku succeed inga ni wa mugisha gwa mu ndi buryo kuko ntabwo yasubiye inyuma ntabwo yabuze amafaranga ntiyakeneye yarateye imbere cyane yarakoze cyane sibyo rero uwo mugisha ni imana yafata agati wafashije uyu reka nkuremere nabi gano njye bikundwe uge n'izindi connection n'izina rizamuye yego yafashije abantu benshi kuko nanjye ibyo zo nkuru nkubwira nakabaye nzira imana yagiye indi ndahubwi kanza muri amukona amafaranga nayo makonta ibyo bigo nabo amaza nako kazi kenshi cyane nibyo bindi kuko nanjye sinasubiye inyuma ariko sinajya kwishyura ngo nafashe ngo nakoze inkuru nari ngiye gufungwa ngo mvayo ngo nanjye hano ngukore oya gi nta gi nacyo nza kuko nizera neza ko Imana yindi guha mugisha ariko ni nakazi tuba dukora nawe tunayembere ariko titi ni arikoso yakoze nyine arisabira imbabazi ibyo nawe ni umutima we niba aramwemereye ko azamuha ikiganiro ntashimuhe aho ho ni igihango yarenze niba ibyo nyine arabikoze ni igihango yarenze niba ibyo yabisabiye imbabazi ariko niba umuntu waramufashije muri ubu buryo ntivuze ngo nawe azahita agufasha kubikeneye abantu barahinduka ni nakwisi ugomba kwiga kuyoma kugira ngo ube wishimye venke menye neza ko umuntu ugire neza atategetswe kuyigutura ahubwo nanone ntugire neza umuntu nanone witega ko hari ikintu kiba umuve hari inyungu umuteze ahubwo fata ya neza nk'aho n'undi utayikoze ntacyo wari kuba nibwo umuvinga neza ubifata nk'aho ari igihango cyangwa ari umwenda umushyizemo nibwo bigenda neza cyane nko kuguriza umuntu amafaranga ntiwaguriza umuntu amafaranga wari ugiye ku icyo uyakoresha nyuma y'uko kiriya kiganiro kiba gisohotse ku materi ziri kwa tete ntabwo zarenze umuguriza amafaranga n'undi atari kujya kumarira nibwo buryo bwiza iyo akwambuye urakomezwa amavunga komantere zabaga ziri kwa tete kuri Instagram janatuye no kwino ntago zangiza ngo iyo rwema nayo yisomye ya rwema pasteur na ubu agiye kuba amanurwa imageragero no munsi kwa kabiri yaramaze igihe ari kuri station ya Libya Kimihurura ni kuri hotukotazi yakatiwe iminsi 30 y'agateganyo ku itariki 30 z'ukwa 8/24 ndumva ni mu kimwe gishize rero yarakurikiranwe ko rundi ntago byarangiye akurikiranwe ho icyaha cyo kwihesha ikintu cyundi hakoreshejwe uburiganya n'icyaha cy'ubuhemu urukiko rero urwibanze rwa Kicukiro rukaba rwemeje ko hari impamvu zikomeye zituma Muhamahoro Rwema Pascal akurikiranwa afunze by'agateganyo rukaba rutegetse ko Rwema Pascal afungwa by'agateganyo mu gihe cy'iminsi 30 ndumva ari indi nkuru twakabaye tugeza kwa Kucyaradari kuko Rwema baramuzi kuri YouTube baramuzi nk'umuntu wigishaga iterambere mu bintu byo gutera imbere na YouTube yasesenguraga cyane inkuru nk'izi ngizi yahitaga nawe yicara agasesengura yahitaga yinjiramo cyane rwose baramuzi wa Kucya YouTube itangazamakuru nk'amaradiyo cyangwa amateleviziyo ariko ubundi aba bakumbwa nkoranyambaga Rwema Pascal bari bamaze kumumenya ubwo iri joro rarari mageragere ubwo rero tuzakucyana imanza tuzazibabwira